Igitondo cyiza y'abakurikira umuryango TV, amanywa meza cyangwa se umugoroba mwiza bitewe naho muri, ndagira ngo mbasuhuze nk'uko bisanzwe. Je ni Joseph akuzwe umuremyi, ngira ngo mbifurize ibihe byiza aho muri hose abarimo kato muri gahunda ya guma mu rugo. Nizere ko mumeze neza mu ngo, nibwo buryo buhari bwo kurwanya iki cyorezo gihari. Rero ndabifuriza kugubwa neza n'abafite utundi tubazo twose, nizere ko turi bukemuke. Nzindutse ngira ngo tuganire ku nkuru yaraye isa naho muri politiki yari ikomeye, kuko hasohotse itangazo, minisitiri w'intebe yasohoye itangazo avuga ko perezida wa repubulika yasezereye muri guverinoma Olivier Nduhungirehe. Ibintu bitari byitezwe kuko ukurikije imbaraga z'uyu minisitiri, umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga, warushinzwe gukurikirana ibikorwa by'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba. Ukurikije imbaraga navuga abantu yari afite muri guverinoma, abantu bamubonanaga muri guverinoma, ibikorwa yari amazemo iminsi akora, ntabwo byari byitezwe ko ari umuntu wavuga ngo itegeko rya itangazo ryasohotse ahita yegura cyangwa ahita asezererwa, cyane ko mu buryo bwo kumusezerera Olivier Nduhungirehe ntabwo navuga ngo ntabwo azi diplomasi, ntabwo navuga ngo ni ikivumbuka muri diplomasi. Amenyereye diplomasi, amenyereye uko abadiplomate bitwara, amenyereye uko akazi ka politike gakorwa, ku buryo niyo mpamvu mvuga nti bisa n'ibyatunguranye. Ese hagati aho ntabwo ari Olivier Nduhungirehe gusa uvanwe muri guverinoma. Mu minsi yashize undi muntu wavugwaga cyane, wakundaga kwigaragaza cyane mu bikorwa bya guverinoma, Evode Uwizeyimana, nawe yasezeye muri guverinoma tariki 7 z'ukwa kabiri, nyuma hari hashize iminsi mike yahiritse umusekirite wari ugiye kumusaka, warumusabye ko yanyura mu cyuma gisaka, ntabwo aragiye kumusaka, yaramusabye ko yanyura mu cyuma gisaka kugira ngo akinyuramo, ahubwo amutera sentiri yitura hasi umusekirite w'umudamu wo muri Sco. Ibiro byatumye Evode byaje gukururukana kuri social media, abantu basaba ko yakwegura, abandi babatinya ibintu biteye isoni, aragenda asaba imbabazi. Yaba ari umusekirite byavuzwe ko yasabye imbabazi umusekirite, yasabye imbabazi kampani, ariko biza kurangira asezere ubwe yanditse asezera. Hano rero ndagira ngo ndebe ese kuki mu mezi abiri hagatewe na none mbere Evode asezera, hari undi muminisitiri wasezeye Diane Gashumba, nawe icyo gihe asezeye kubera ibinyoma yari yabeshye Dr. Diane Gashumba yari minisitiri w'ubuzima. Yasezeye kubera kubeshya perezida wa repubulika ko hari ibikoresho bihagije byo kurwanya iki cyorezo, nyamara nta byari bihari bamusaba ko abyerekana akabibura. Ntabwo muri iyi komenti, ntabwo muri iki kiganiro ndi bugaruke kuri ku bwegure bwa Diane Gashumba abeshye perezida wa repubulika, ntabwo ndi bugaruke ku bwegure bwa Isaac bwo gusezera ku kazi kwa Isaac Munyakazi wariye ruswa yaburiye ibimenyetso, kuko ngira ngo amakuru mperuka nuko nubwo byavuzwe ko yariye ruswa ariko yaburiye ibimenyetso. Ariko ndi bugaruke ku bwegure bw'abantu babiri, Evode Uwizeyimana na Olivier Nduhungirehe, icyo basa n'abahuriyeho mu kuva muri guverinoma. Umwe yarasezeye ku giti cye, undi ariko gusezera ku giti cye nabyo ni ibintu umuntu yavuga ko ntabwo yava muri Canada aje muri guverinoma y'u Rwanda aje gukora imyaka ingahe ngo avuge ngo arasezeye gusa. Undi nawe we yasezerewe, ariko bose icyo bahuriyeho ahanini ikigaragara nuko bose icyo bahuriyeho ikibasohoye muri guverinoma si ikindi kintu ni kamera yabo. Ese ariko nanone wareba ibyo bazize bagiye babikora inshuro nyinshi navuga zitabarika, ariko ugasanga ntacyo bibatwaye, ntacyo binagizeho ingaruka. Yewe Evode Uwizeyimana we yagiye akora ibyo navuga ko guhiri ku musekirite ntabwo bingana no gufata leta yose guhita agatsiko k'amabandi, ntabwo bingana no gufata musenyeri mubwire ngo nta muryango agira. Umumwaze mu nama y'umushyikirano y'ibirimo abantu bangana kuriya musenyeri Nzakamwita muzi murabyibuka ubwo yamumwazaga, n'andi magambo yagiye avuga mu ruhame ukabona ko adakwiriye umudiplomate. Ariko se kuki buri umwe igihe cye cyageze cyasunitswe n'ikingo icyo gihe cyo gusohoka muri guverinoma kigire n'ibyo rero tugiye kugarukaho. Evode Uwizeyimana yahunze, navuga yahunze, yari umucamanza muri mu rukiko mu nkiko z'u Rwanda, ni nyuma y'uko hari habaye inama y'abacamanza minisitiri Busingye amuvugaho cyane kuko yavugwagaho ruswa. Icyo gihe ni inama yarihuza abacamanza bose bo mu gihugu na minisitiri ubutabera. Icyo gihe Evode yavuzwe mu iyo nama ko ari umuntu urya ruswa cyane, nyuma avuye rero nibwo yabonye avuga ati yenda ntabwo byazoroha, ahita ahunga 2017 aza kugaruka 2014. Ariko hagati ya 2017 na 2014 iyo myaka 7 navuga ko ntabwo yorohereye leta y'u Rwanda, kuko
Evode yakunze kumvikana ku maradio anyuranye za BBC cyane cyane BBC mu kiganiro imvo n'imvano n'izindi nshuro zose bagiye bamwiyambaza. BBC cyo gikaba yari ifite audience nini cyane, ifite abantu benshi bayumva cyane hano mu gihugu, aho yakritikaga leta y'u Rwanda. Na nyuma yaho muri 2014 hari yatangiye gahunda yo kureba uburyo itegeko nshinga ryavugururwa. Ibi byose yagiye abibangamira cyane, ariko ntawuzi imbaraga za diplomasi zakoreshwa, ntawuzi uko zingana, ntawuzi ababwiyeyo, ntawuzi wababonanye na Evode wagaragaraga nk'umuheza nguni urwanya leta y'u Rwanda, kandi bigatiza n'umurindi n'abandi bose barwanyaga leta y'u Rwanda, kuko uburyo bw'amategeko yasobanuraga, uburyo bwa deba yakoraga bwasaga, navuga yarazi kuvuga cyane icyo kintu akizweho cyane, ku buryo amaradiyo yavugaga wumvaga ibiganiro bye iki n'iki byasaga n'ibibangamira mu zindi mobilizasiyo cyangwa se icengeza amatwara leta y'u Rwanda zirindi yabaga iriho ikora. Uburyo rero imbaraga zo kumuzana zakoreshwe nta uzi uko zingana, ariko byarangiye 2014 Evode Uwizeyimana aje mu Rwanda, birangira babandi barwanya leta babandi bose bagize babuze, navuga umuntu umuvugizi ukomeye cyane wabashaga kubavugira, wabashaka kumvikanisha ibyo babaga bashakaho kutavuga rumwe na leta y'u Rwanda, ndetse binarangira Evode Uwizeyimana ari nawe ushinzwe kuvugura itegeko nshinga yarwanyaga mbere yaho. Ariko ntabwo byabujije ko ya kamere yo kuvuga, ya kamere yo kugira gute wa Evode Uwizeyimana. Nubwo Evode Uwizeyimana yabwiye abanyamakuru ngo hari Evode usigaye wari muri Canada wavugaga Evode yo kuri BBC atandukanye na Evode Uwizeyimana wo muri leta, kuko bari batandukanye ko ibyo bari bavuga ntibyari birikiri kimwe, ariko ntabwo byabuzaga ko anyuzamo rimwe na rimwe agateza polemika, agateza navuga akagira imvugo isa n'igwe abantu batari buvugeho rumwe, nko kugira mu nengo akita abagore b'imashini. Hari icyo navuze cyo kwita musenyeri ngo nta muryango agira mu ruhame, ngo ibitekerezo atanga bijyanye n'umuryango bivane ko nta muryango agira. Hari ukwita abanyamakuru imihirimbiri, hari kwita ko abayoboye ku ngoma Habyarimana ari abahutu b'ibicucu. Ibyo byose ni ibintu yagiye avuga bigateza polemike, ariko akabirokoka ntayagira icyo bimutwara, navuga ko yenda igihe cye cyari kitaragera. Ariko se noneho Olivier Nduhungirehe nawe genda mugarutseho gatoya, ni umuntu uteza ibibazo cyane, navuga ngo uteza ibibazo kuri social media, kuko buri kantu kose agakomantaho, kandi noneho n'abazikoresha bamwe bakoresha amazina atarayaba, abandi arayaba, ariko nta mwenda nta n'igitego bazigamye kamivuge gutyo, ugasanga bagira uburyo batanga ibitekerezo bakisanzura, ndetse rimwe na rimwe bakanamumurira ibintu bitari bisanzwe mu bayobozi ba leta y'u Rwanda, ko umuyobozi hagira uburyo abantu bamwubahuka, hagira uburyo abantu bamwurira. Nanjye nk'umunyamakuru ukurikirana politike, ntabwo mbona ko kuba Evode Uwizeyimana yasohoka muri guverinoma mu kwa kabiri kwa 2020, kuba Olivier Nduhungirehe yasohoka muri guverinoma mu kwa kane kwa 2020, ntabwo mbona ko bishobora guteza mvuga ko byagiraho ikibazo cyane ko ku bwanjye k'umuntu ukurikirana politike mbona ko ibyo bari bukore byararangiye. Nubwo hari akandi kazi bashobora gukora, ariko kuri poste buri umwe yari arimo cyangwa icyari cyamwinjijemo cyagendaga, navuga ngo sindi buvuge ngo gita agaciro, ariko kigabanya uburemere. Niba kampanyero ntoya, niba Evode Uwizeyimana arinjiye muri guverinoma mu mashyamba ya Kongo hari abakirwanya leta, akaza muri guverinoma abarwanya leta bagifite imbaraga mu buryo bunubu, hari intambara za M23, hari u Rwanda leta z'amahanga zose zashinja u Rwanda kugiramo uruhare, hari ibibazo bya politike byari bihari, hari ukuvugura itegeko nshinga, hari amatora, hari iki n'iki, ibi byose nk'umuntu wareroka nk'umuntu amaradiyo n'ubundi atarasanzwe yarasanzwe asa nkaho navuga leta y'u Rwanda iyabara nkaho abangamiye icengeza amatwara, kandi akamwiyambaza mu gutanga komantere, mu gutanga ibiganiro n'iki. Navuga ko icyo gihe yarakenewe cyane muri guverinoma, byibuze ngo abo bantu barwanyaga leta bacika intege, ariko uko bagendaga bacika intege mpamya ko n'abatigeze abibona. Twagiye tubona abayobozi ba FDL bari baraswa, twagiye tubona abayobozi b'indi mitwe ya RNC nayo yari igamije gutera u Rwanda bagenda nabo baraswa, ndetse n'abayirwanagamo bose bagataha. Abo bose ni abantu twagiye tubona baza, mpamya ko uko iminsi yagiye ishira leta y'u Rwanda yagiye ica imbaraga abayirwanyaga cyane cyane bitwaje intwaro, kandi ahanini igice cyabo cya politike aricyo Evode Uwizeyimana yahozemo. Ni ukuvuga rero mu buryo bwo kureba icyakorwa kuri we, navuga ko yagombaga no kureba niki guhindura imyitwarire, reka mbivuge gutyo, nubwo ari kamere, ariko kamere akashaka uburyo yayihindura, kuko icyari cyaramujyanye muri guverinoma navuga nk'ingwate ye
kuko siwe munyamategeko ari cyatwa cyane waruhari mu iki gihugu, siwe muntu wari ukomeye cyane bavuga ngo aje kuvuga itegeko nshinga kuko abandi ngo abandi yenda ryari kubanana cyangwa se bakajya kuko ni 2023 ryandikwa ryakozwe adahari, siwe wari koze. Navuga rero ko yaza kumenya imibare ya politiki, yaza kumenya icyerekezo cya politiki uburyo kigenda gihindagurika, hari ibyo ari kugabanya mu mitekerereze cyangwa se mu myumvire ye cyangwa se uko yiyumva mu buremere yumva afite muri guverinoma nk'umuntu utakorwaho nk'umuntu wazanwe afite ingwate yuko yavugaga iyo leta yari yarayizahaje yari yarayizonze, numvaga ko ari cyo yagabanya cyane cyane ko abumva radio zo hanze cyane cyane BBC umubare wabo waragabanutse cyane mu gihugu, no kuvuga za radio zacengeza amatwara rya jambo ryahaga abarwanya leta ryagiye rigabanuka mu buryo ryakwirakwiraga, hasigaye abaryumva ku buri murandasi kandi nabo bashobora kuyungurura bakavuga ati iki kirashoboka cyangwa se iki ntigishoboka. Icyo gihe rero ntemva ko Evode wizeye Imana yari kwavanamo isomo rya politiki, niba ya mitwe yavugiraga ya mitwe wa murongo wa politiki arafite urwanya leta ariko ugaha imbaraga ya mitwe ya politiki, ya mitwe yitwaje intwaro nako yamitwe yitwaje intwaro niba aragendaga icika intege, ni ukuvuga nawe yagombaga kumenya ko imbaraga ze mu buryo yagira icyo twara leta nazo zigenda zigabanuka, imbaraga ze mu buryo yabangamiramo leta mu icengeza amatwara ryayo zigenda zigabanuka, akaba yacisha make mu buzima busanzwe akiyoroshya. Ariko byarangiye ahiritse umuteko mu sekirite, yitura hasi umusekirite birakururukana birinda ubwo yegura Evode Uwizeyimana wari warise leta yose n'abayigize bose agatsiko k'amabandi, birangira aguye ku musekirite w'umudamu wibereye ku cyuma cye akirinze. Navuga rero ko yazize timing imbere. Timing ni ikintu gikomeye cyane muri politike, ni ikintu uba ugomba kureba tendance iragana he, icyerekezo kiragana he, ukajyana nacyo cyangwa se politike ikakugonga ukavamo mu nzira buri. Kivuga ko iki cya timing ingarutse kuri Olivier Nduhungirehe, navuga ko Olivier Nduhungirehe nawe abaye nawe muri kamere ye yakomeje kubaho nk'umuntu usanzwe. Olivier Nduhungirehe se yabaye ministri kwa Habyarimana. Olivier Nduhungirehe avuga ko ni umuntu utarigeze abaho mu bukene, nta muntu utarigeze, ni umuntu utarigeze abaho, avuga ngo mu burushyu bwari bwo bwose no kwiga yize mu Bubiligi yiga neza, yari umugabo w'umuhanga, reka mvuge gutyo, ibyo akora yaba diplomasi yaba iki abikorana ubuhanga, ariko hakazaho cya kintu cya kamere cyo kuvuga ngo yagarukira hehe, yasoreza hehe, ku mwanya uri ku rwego rwiwe ni ibiki yakwivangamo n'ibiki atakwivangamo. Olivier Nduhungirehe twagiye tumubona muri siporo, twagiye tumubona mu muziki, twagiye tumubona mu bambaye impenure, twagiye tumubona muri bifu zinyuranye zitari ngombwa nk'umuntu wari ku rwego rwe nka ministri. Ariko nanone navuga ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, uburyo yitwaraga kuri social media cyane cyane kuri Twitter ndetse na Facebook ntabwo ari yoroshyeho, bwari uburyo navuga ko mu gihe u Rwanda rwigeze kunyuramo, nawe yashimiye perezida aravuga ngo mu myaka ibiri, ni nkaho navuga ngo akazi akoze muri leta gakoze imyaka ibiri kandi amaze igihe kinini yabaye ambasaderi yabaye iki, navuga ngo mu myaka ibiri ishize aho u Rwanda rwari rufite ikibazo cy'umubano utagenda neza yu hagati y'u Rwanda na Uganda, u Rwanda rushinjwa Uganda gufunga abantu ndetse no gushyigikira imitwe ishobora guhungabanya umutekano mu Rwanda, ndetse n'u Burundi nabwo leta y'u Rwanda ikabashinjaga u Burundi gushyigikira imitwe nanone nayo ishobora ihungabanya umutekano mu Rwanda, twagiye tubona barasanya bimata, twagiye tubona barasa kitabi, bose bagendaga bahungira n'abafashwe bavugaga bagiye bashyira amajwi yaba leta ya Uganda ndetse n'iy'u Burundi ko yabateraga inkunga. Mpamya rero ko kuba Olivier Nduhungirehe yaba active kuri social media hari icyo navuga byafashije cyane cyane mu gucengeza amatwara ndetse no kubeshyuza ibyabaga bivugwa no guhangana n'ababaga bavuga ko baharabi ku Rwanda, abo leta y'u Rwanda cyangwa se n'abandi bantu bose bashyigikiye leta y'u Rwanda bavugaga ko abahanganye nayo bayisebya ibyo bayisebyagamo. Olivier Nduhungirehe hari uruhare rwe navuga rutari rutoya mu guhangana nabo, haba kuri social media, haba mu madiskuri, mu biganiro yatangaga, ndetse rimwe na rimwe hari nawe yagiraga akagezaho navuga mu buryo buremereye, navuga nk'igihe yitaga Sisuru ministri wari w'ububanyi n'amahanga wa Afurika y'Epfo amwita indaya, ikintu cyateje impaka cyane muri diplomasi. Ku mwanya we
haraho hari ibyo yakoraga ariko hari n'ibyo yarengeraga. Gusa nawe ntabwo yigeze areba icyerekezo cy'umuyaga wa politiki avuga ati kamere yanjye ndaza kuyigoragoza gute nkurikijeho ibintu bigana. Iki cyorezo kibasiye isi cyaje gisanga imipaka y'u Rwanda na Uganda ifunze, ariko mpamya ko ingaruka kizasiga uwo ari we wese cyangwa se n'uburyo bwo guhangana nacyo bwibagije bya bibazo byose. Iki cyorezo cyasize buri bihugu cyose gihanganye nacyo, kandi n'uburyo kiri guhanganywa nacyo. Iki cyorezo ni icyorezo kiri ku rwego rw'isi, ni ukuvuga no guhugira amareta uburyo ahangana nacyo nabwo ari ku rwego rw'isi. Ni ukuvuga rero nk'umuntu Olivier, Leta y'u Rwanda ikeneye gukorana n'iy'u Buganda, ikeneye gukorana n'iy'u Burundi mu rwego rwo gukemura iki kibazo kibasiye isi, iki kibazo kigenda kibasira abaturage. Nk'umuntu nka Olivier Nduhungirehe wigeze kugaragara mu Twitter atukana, aterana amagambo n'ubuyobozi bombi, yari umuntu wagombye kuba mu iki gihe aba yacishije make cy'icyorezo kikagira aho kigana. Nubwo Twitter idafite ihuriye na Uganda, ariko bivuga ngo uburyo akenewemo muri guverinoma, niba bya bibazo bigiye bishira, niba bigiye bigabanuka, kandi yari igaragaje mu guhangana nabyo, no kuvuga uburyo akenewe muri guverinoma nabwo bwagiye cyane cyane ku mwanya yari ariho bwagiye bugabanuka. Mpamya ko ubwo iyaza kuba n'umuntu w'umunavuga, ntabwo navamwita umutwa, ariko iyaza kuba umuntu urebera hafi ibya diplomasi, yari kubona ko ari isomo rikomeye kuba bari bamuhaye Dr. Vincent Biruta nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga muri minisiteri. Olivier Nduhungirehe yari amaze igihe, ndetse n'abantu bavuga bati wayimuhaye ayobora yayigiye, ariko abandi bakavuga ati kuri social media cyangwa mu buzima busanzwe hari igihe ajya bivanga ntiyitware nk'umudiplomate uri macuwa, nk'umudiplomate usobanukiwe. Ariko kuba bari bamuhaye umuntu babana mu ishyaka rimwe rya PSD, hari isomo byari kumuha, uburyo ari kureka bakavuga ati isaha n'isaha eida ni jye wagenda cyangwa se ni wagenda. Ukorera ibibazo by'u Rwanda n'Ubuganda byagendaga bita ba priorite kuri leta zombi, hakaza guhangana n'iki cyorezo, ntago cyari igihe mpamya ko timing ye ku mashusho media cyangwa se ku kwigaragaza cyane ntago yari iyi ngiyi. Yari wa muntu wagombye kuba none yicaye akituriza yenda na leta zavuga ngo zirasubiranya akabahindurirwa umwanya, kuko uburyo arivuze isanzure muri diplomasi n'uburyo n'amateka yarabaye mu ibi bibazo yari afitemo, ntago mpamya ko byari bumworohere. Ntabwo abaperezida bombi mu buryo bwo gukomeza umubano wabaga wabyutse, bamenya ko hari icyo byari bivuze kuba atari kuba ari muri kiri muri ra minisiteri. Twagiye tubona ejo bundi mu gihe cyo kwibuka umuvandimwe wa perezida Museveni wa General Muhoozi Kainerugaba avuga yifuriza Abanyarwanda kwihangana muri ibihe byo kwibuka ku nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi. Aha avuga ko u Rwanda muri komantere kuri Twitter avuga ati u Rwanda na Uganda ni ibihugu by'abavandimwe, kandi abavandimwe bashobora gutongana ariko ntibashobora kurwana. Ni ikintu rero gikomeye cyane nk'umuntu w'umujyanama mu by'umutekano mu Buganda, nk'umuntu ufite ijambo rikomeye cyane muri diplomasi y'u Buganda, biba bifite icyo bivuze cyane cyane muri kwa gushaka icyahuriza hamwe ibihugu byombi. Nibutse ko yaba ari Uganda yaba ari u Rwanda ubikiri prioritaire ubicyangombwa, ntabwo ari ukuvuga ngo imipaka irafunze, na kuko n'ubundi n'ibirere yarafunze n'abandi baturukaga handi sinfe n'Abaganda ntawemerewe kuza mu Rwanda kwera iki cyorezo kugira ngo kidakwirakwira. Ntabwo rero icy'ingenzi cyane ubu cyihutirwa ari ukureba ko ibyo bibazo, icy'ingenzi ku mareta yombi, icy'ingenzi ku mareta ari ku isi yose ubungubu ni ugushaka uburyo yahangana n'iki cyorezo kiri kwibasira isi. Nka minisitiri rero wari usanzwe amenyere diplomasi, uyu ntabwo wari umwanya mwiza wo guterana amagambo. Timing ye yabaye mbi, nubwo ibyo yakoze yari asanzwe abikora guterana amagambo kuri social media, nubwo bimaze igihe. Nibutse ko mwibara wabamubwira ngo yazize gutanga ibitekerezo bye bwite atitaye ku nyungu za guverinoma n'umwanya yari ariho. Icyumweru gishize twagiye tubona Olivier Nduhungirehe aterana amagambo n'abareyo, aho abareyo basabaga perezida wa Real yanditse asaba leta ko yatera inkunga amakipe akabasha guhemba abakinnyi bayo. Olivier Nduhungirehe ariho aterana amagambo nabo, kandi mu buryo bwa politike mpamya ko ufite igice kingana kuriya cy'ikipe ifanwa n'abantu bangana kuriya, ugize uburyo ufata igice cy'abaturage ukagihuriza ahantu hamwe ugashaka uburyo ukemura ibibazo gifite, bwaba ari uburyo bwiza muri politike cyaba ari igitego cya politike. Nibutsa ko reka nk'aka kantu mbaye nk'urugero ruto, ya Perezida Kagame yamaze muri 2023 ikipe yari yayihaye bisi, mpamya ko siyo yari ikeneye cyane, navuga ngo yari ibabaye cyane, ariko niyo yayihaye muri rwa rwego rwo kuzamura imbaraga za politike cyane cyane ko no gushaka amajwi mu bafana bari. Ntabwo rero nk'iki gihe cyo kuvuga ngo abaturage bari mu rugo, imibare igaragaza ko hafi miliyoni 2 zirenga
z'abanyarwanda babasha gukora bakora akazi, navuga ko gushakisha, n'abamotari, n'abanyonzi, n'abafite ka kazi katishyura rama, katishyura mituwere, katabazigamira, katabishyura pansiyo, navuga abo bose nibo bari mu rugo kandi bose nibo babagara uko basohotse. None warangiza ugafata abafana benshi b'ikipe imwe ugashaka ukagira komantere bakoraho kandi nayo itari nziza, uri no muri umwanya wa guverinoma, none utari no muri pozisiyo kuvugira guverinoma, atari umuvugizi wa guverinoma, genda ngo bavuge ngo pozisiyo yawe niyo ya guverinoma, mpamya ko yari timing mbi. Kindi nanone ni ukuzana polemike mu gihe cyo kwibuka, aho uzana ibitekerezo bivuga ngo ninde turi bubanze kwibuka, ninde turi bwibuke nyuma, ninde turi bubanze. Aho kuri social media, kuri Twitter yavuze ko yashyize urutonde rwabo yibuka, abantu barabikomenta mu buryo navuga butari bwiza, butangayeho ibitari bwiza, ariko nawe agira reaction, agiraho ibisubizo. Nanone ibisubizo bitari byoroshye, ibisubizo navuga byahanganaga nabo, ntabwo rero cyari igihe cyo kuvuga ngo memba wa guverinoma ariho arahangana n'abaturage basanzwe, ariho arahangana na rubanda, ariho arahangana n'abantu ku giti cyabo kuri social media, kandi we abikora nono nka memba wa guverinoma, nk'umuntu uri muri guverinoma, ariko n'ibitekerezo ariho atanga n'uburyo ariho akora, atari ukuvuga ngo ni intumwa ya guverinoma ngo butange position ya y'icyemezo leta ishobora gufata cyangwa se umwanzuro wa leta, avuge ngo ni umuvugizi wa leta, ngo ni umwanzuro wa leta ariho atanga. Rero mpamya ko timing ye nawe yari mbi, ukurikije igihe cyo kwibuka, ukurikije igihe cy'akato, kandi nono n'imbaraga ze muri politike zagendaga, navuga ko ibibaraga yakoresheje kuri social media nawe yagombye kubona ko byagombaga kugenda bigabanya, kuko icyo yabikoresherezaga cyagiye cyariho kigenda gisa n'ikirangira. Simamye ko tuzava mu kato ngo twongere gusubira guhangana n'ibibazo by'Ubuganda, naye buri bihugu bizaba bikeneye gukorana no kuzuzanya kugira ngo bihangane n'ibibazo by'ubukene bizava mu kato, cyane cyane ko Banki y'Isi yamaze no gutangaza ko yatangaje ko ubukene iki cyorezo kizasiga Urusiya buherukaga mu myaka 90 ishize. Mpamya rero ko abazabirokoka, ibihugu bizabirokoka, ntabwo bizahugira ku mabifu cyangwa ku bibazo bindi byari bisanganywe, bizareba ku bindi bibazo bishya byari biriho, cyane cyane ariko bikazakemurirwa hamwe. Aba rero ni abaminisitiri bose n'abanyamabanga ba leta, bose bahuriye kuba abanyamabanga ba leta, bose bahurijwe kuba bavanywe muri guverinoma na kamere yabo, ariko nono bakavanwamo n'ibintu bari basanzwe bakora n'ubundi, bakavanwamo n'ikintu gitoya ukurikije ibyo bagiye bavuga cyangwa se bateza insida mbere, ariko bijyanye n'uko timing babikoreyemo yari mbi. Yari mbi iyo baza yenda kubona uko umuhanda wa muhimu ukorwa, birya bimashini byose birimbura amabuye, birya bimashini byose bivanaho imikingo, birandura ibiti, birimbura ibishyitsi, birya biti, birya bimashini byose, iyo umuhanda urangiye bamaze kuwushyiramo kaburimbo neza, barabipakira amavatiri akawiruka. Iyo baza kumenya iyi principe, bari kuri imbaraga binjiranye muri guverinoma, genda n'uburyo zagiye zihinduka, bakaba bagabanya kamere yabo, bakaba bagabanya imigenzereze yabo mu rwego rwo kurambamo cyangwa se kugira uburyo basohokamo bufite ukundi bugaragara. Gusa genda Olivier Nduhungirehe afite amahirwe amwe n'uko agiye leta izamuhembaho ku mushahara yahembwaga, amategeko arayimwemerera igihe cy'amezi 6 mu gihe yaba nta kandi kazi baramushyiramo. Ariko Evode Uwizeyimana we kwako we ndetse na Diane Gashumba kuko na Isaac Munyakazi bo kuko basezeye ku kazi kabo, kuko basezeye ku minisitiri, no kuvuga ngo twe turasezeye turagiye, bo mpamya nta kitegeko ribemerera, ubwo bo ni abaturage basanzwe nkatwe twese badafite ikindi babaza leta bishakishiriza mu bundi buryo. Ndabashimiye rero nuko politiki ikorwa, niyo commentaire nari mfiteho ku kwegura kwa hato na hato, kandi ko abantu bavugaga cyane bari basanzwe, navuga ngo bari abastari muri guverinoma, ariko ukabona bagiye muri periode itarenze n'amezi abiri kandi basa n'abagendeye rimwe, kandi bose bagendeye ku kintu gisa kimwe kamere yawo, ariko bigatandukanywa ko umwe yasezeye undi akaba yasezerewe. Uyu ni Umuryango TV, mukore subscribe, mu sharing video zacu, kandi dukeneye n'ibitekerezo byanyu. Umunsi mwiza mwese aho muri.